guys, nk'ibisanzwe tuba twibanukira mu nkuru ziba ziri kugenda zitrendinga hano ku mbuga nkoranyambaga. Reka twimanukire ku muhanzi Marina, umukobwa w'i Rwamagana rwose, hano mu mujyi wa Rwamagana. Marina ari kugenda avugwaho ibintu byinshi bigiye bitandukanye hano ku mbuga nkoranyambaga nyuma yuko yimanukiye hano muri Nigeria Nigeria. Marina ayibereye muri Nigeria rwose nyuma yuko agiye mu bikorwa bye bya music, nyuma yuko agiye mu bijyanye no kuzamura music ibikorwa bye. Hari byinshi biri kugenda bimuvugwaho bijyanye n'uburwayi, ngo nyuma yuko yaba yaribagishije ikibuno, ngo hari byinshi biri kugenda abimugarukaho n'ingaruka zo kugenda ahindura icyo bita body part, nyuma yo kugenda ahindura ibyo bice byose by'umubiri. Ariko kandi ntabwo twari twamenya niba koko ari byo yarabihinduye, dore yuko amavideo ari kugenda acicikana ku mbuga nkoranyambaga ndetse n'ibitangazamakuru bakomeje kugenda bagaragaza amafoto y'umukobwa uryamye mu buriri. Abenshi bari kugenda bavuga ko ari Marina, cyane cyane ko kubazi kureba neza ku isura barimo baragenda bitegereza bakavuga bati uyu muntu ni Marina, uyu muntu nta wundi ni Marina, umukobwa w'Abanyarwanda. Marina ni umukobwa twamenye twese mu mwaka w'2017, nibwo twabumenye mbere yuko tugirana ikindi tunavuga. Twamenye mu mwaka w'2017 azanywe n'umuhanzi Austin ubwo yakoraga kuri Kiss FM, nibwo Marina twamumenye. Ariko aza kumenyekana cyane ubwo yakoraga muri The Man, mu nzu zitunganya umuziki, ubwo yari yasinyemo amasezerano ndetse by'umwihariko agahita anasohora ingoma bitaga Too Much afatanyije n'abasore bagiye batandukanye bagiye basohora uwo muzigo bari bakunzwe muri iyo minsi. Ubu rero Marina ari kubarizwa mu gihugu cya Nigeria, niho ari kugenda akurikirana ibikorwa bye by'umuziki. Ariko amakuru yatambutse mu minsi yashize twababwiye ko Marina arwariye muri Nigeria ndetse akeneye n'ubufasha. Ni nyuma yuko yarahagurutse mu Rwanda agiye mu bikorwa bye bya music nk'uko nabivuze muri mu byo nabanje kubabwira. Yagezeyo rero afatwa n'ikibazo cy'uburwayi, abantu benshi bagiye bamugira inama bavuga bati back home, garuka mu rugo, garuka mu Rwanda rutemba amata n'ubuki, dore ko twakira beza tukakira n'ababi, bitewe n'uko n'ababi tugerageza kubahindura abeza tukagenda tubacangamo utuntu tw'ubwenge, tubakubita ibintu by'amashuri, tubakubita ibintu by'ubumenyi hafi aho ngaho ndetse n'imiyoborere myiza tukagenda tuyicangamo, bikarangira n'abari babi bahindutse abeza. Iyi nkuru ya Marina ntabwo ari ndende, ntabwo ndi buyitindeho. Icyo nashaka kubabwira ni uko hari amafoto ari kugenda acicikana ku mbuga nkoranyambaga avuga ko Marina yaba ari kugerwaho n'ingaruka nyuma yuko ahinduje ibibuno. Ariko nanone ntabwo tuzi niba koko yarabihinduje, ahubwo niba bigenda bivugwa ku mbuga nkoranyambaga. Kwa subscribe niba ari ubwa mbere tubanye, ubundi ufungure inzogera tujye tubana umunsi ku munsi. Yinyita Mr. Hit cyangwa se Mr. Game Changer cyangwa Mr. Story Talker aka The Teacher Mpero cyangwa se aka The Game Changer. Duhure muri video nk'izi, duhure mu makuru nk'aya, ibiganiro byo nakagaruka hano kuri Hakika Empire. Nakwibutsa ariko ntaragenda, niba rugambiro tubanye kora subscribe, ufungure inzogera. Tenge, tengerere, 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 tenge, t
think bigger energy, bigger energy, bigger energy, bigger energies.